Tubere ku gipangu ndetse nkodesha nawe n'undi muntu kandi Ariya mabyimura arayakura. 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 Ndetse na n'ubu muracyavuga amabyi. Ariya mabyi bayakura. Barayakuraho, ni uyu nguyu nakubwira. Amabyi byagenze bose. Igipangu cyose cyuzura amabyi. Induru hanze ahangaha, abantu bahuruje ngo hano hari ibibazo, hari ibibazo Bose, njyewe mfite ikibazo kirakomeye cyane. Kimeze gute? Banza abantu baneye mu rugo rwanjye, ntabwo ndatera mu rugo. Baraje n'imvugo. Aya mabyi rero, ubundi nk'iki kiba kijyahe? Ruraje rwuzuze tuwarete. He, mana yanjye, iki gipangu mba umuntu azanakimukamo simbizi. Amasazi yirirwa aturura, buriya bugiye kuzuza tuwarete. Mana yanjye, ibi bintu ntabwo nabyihanganira. Ngiye guhamagara nyiribyombi. Reka reka, mana yanjye we, umva muhama aho ngaho, nzane n'abandi bapangayi. Ejo nyiribyondo atazavuga ngo nijye ugira umunwa muri iki gipangu. Reka nze. Bite? Isawa. Uri mu nzu, umwanda uratwishe muri iki gipangu. Umwanda urabishe? Bigenze bite? Uzi cya kimara cyahariya hirya? Utambwira ko uriya muntu ngiye gukora biriya bintu. None ushobora kugera kuri tuwarete, ni ukuri kw'Imana. Nari ngiye ku kazi, ariko ntabwo yaba ngiye ku kazi. Biri Reka sérieux. biriya bintu tugende tubibwire nyiribyondo. Ntabwo, reka nkubwire. Nyiribyondo Biriya bintu se? tutabibwiye nyiribyondo ntabwo byavamo. Nta soni, ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, ku wa gatanu, arinya kuri tuwarete. Wamuhamagaye se nyiribyondo basi yaje ngo tujye? Nyine. Biriya bintu tugomba kubimubwira uko biri kose. Ntabwo byakunda. Nyiribyondo aravuze ati aho kugira ngo muhamagare ntarabwira abaturanyi, ashobora kuvuga ati uwo mukobwa nawe sinzi ikibazo afite. Kankubaza, uriya mukobwa aruzuye iwabo? Mani, Ikibazo cye ni ikihe? aruzuye. Ahubwo ubibwira n'iwabo, barangiza bakavuga ngo nimuturekere umwana, ngo namwe bizababaho. Reka reka, sinabyara ikimara. Ntabwo biriya bintu rero byakunda. Ntabwo byakunda. Uraho, uraho. Muraho neza. Nta mahoro ko muri iki gitondo ubukereye? Njyewe ntabwo ibi bintu nabyihanganira. Cya kimara noneho kiratuzengereje. Noneho urebye uburyo tuwarete isa. Hasi baba ari abantu babaye bate? Rwose biriya bintu birabangamye mu gipangu cyose, birabangamye ibyo uko biba. Ejo ndamanutse nsanze rurumbaraye, wagira ni urukeri. Kiriya kimara njye kirambangamiye. Wese cyayujuje se? Wagira ngo ni iki? Wagira ni imbwa ihaniye cyangwa ikintu kinini cyane n'inka ntabwo iri. Ese umuntu azajya yinjira muri toyi yakandagira amabyi? Noneho agucaho amasazi akagenda aturura. Ndaje mbibwire Kandi ibi nyiribyondo. bintu birabangamye. Ahubwo se Birabangamye. nyiribyondo wamubwiye? Ntabwo nari namubwira. Nanje kubwira abaturanyi kugira ngo atavuga ati nyiribyondo uyu mukobwa narabaga. Naze tubikurikirane ibyo. Iki ni ikibazo kiba gikaze. Cyane rwose, ngewe ngiye kumuhamagara, nta kintu. We ntiyataye. Genda ntaribi, genda ntaribi, ubwo turaza kuvugana. Kamanze Nta kibazo. nitunganye, turavugana. Urabona mwana wowe, ikibazo ukuntu kimeze, uri kumva? Turabanye, turabapangaye, uri kumva? Umuntu ni gute atwicisha umwanda? Uyu muntu aratekereza? Ndebera nawe kuri. Umuntu arinjira akanya hejuru ya toyi. Umuntu ungana gutya. Umuntu ungana gutya. Gutya ni ikihe kibazo Aya, cyaba? Njye umwanda ku wundi ndawuta, maze kuwuhaga mani. Mu mpende mu mpondero nkawe ndakumena bite byawe? Mwaramutse neza. Mwaramutse. Mwaramutse ma. Mwaramutse. None se dufite ikibazo rwose. Kandi kimaze iminsi. Wenda sinzi niba nawe waba ukizi, ariko dufite ikibazo Ntacyo nzi. cy'umuntu. Oya, wikivuna, ni ikibazo cy'uko uyu mwana wanyu agenda akanya hejuru ya toyi, uri kumva? Kwiyanduza cyane. Ntabwo namwe mubikurikirana ngo mugire iki, muyahanagure, byibuze isuku ikomeze ibe isuku. Mwaba mwitegereje musanga umwana wanjye yari ufite ikibuno ari ugomba kurwanya kuri toyi. Kandi ariwe uvuyemo, niwe uvuyemo. Ubusa hari kamera iri gukamera kandi uvuye muri wese ari we ugiye uvuye. Mwese murarya, mwese murarya, uba ndabiyamye. Ikibazo Mwumvire. Ntabwo Ikibazo- ushobora kumvikana se? Numvikana iki? Umwana yari ufite ikibuno, ariko mwabonye umwana ameze kuriya mugira ngo umva mwere mwagahekenya ishoka, mumvira aha ngaha nta soni. Mama, banza unyumve, banza unyumve. Ndumva iki? Banza unyumve. Murarya, Nimba murirwa murya, mukirwa mu bubari, mukanywa mugasine, mukayota, mwaza mukarya ehehehe. Ese mama, ko wabyaye nawe washyigikira umwanda w'iwanjye, washyigikira ubu se? Washyigikira kumva. Nagenda akituma ya Ikibazo kiba ku mwana njye ruhane ni ikihe? Avuyemo bamureba. Murakanisaze muceceka, nta soni. Ese ma mama wacu. Ariko mujye munyumvira. Mama. Ngo babwire. Turaje kugira ngo tuganire. Ubu abantu b'abagabo ngo Mba mama. abantu b'abagabo ngo tuhakanye isazi. Tuza. Muje kurana baki? Tuza bareke, tuza bareke, bureka njye gato, buriya nabumvise bese, ndabumva, ndabibona. Ese nimudakotorora isuku muri uru Rwanda rwa Kagame rw'umusaza, uri kumva, kugenda ukanya hejuru ya toya abandi bari buyijyemo, murumva ibyo bintu ari Ejo byo? bundi ko twakuramo indwara. Muri abapangayi, natwe turi abapangayi. Ariko tuza mani, tuza. Ntuzi iki? Byagenze bite? Ntuzi iki? Ni ikihe kibazo nyine? Dore rero ati Ni njye wabyaye urugo rwanyu. None se niba arimo kugenda akanduza tuwarete? Ngo nguki? Mujyane mukanara icumu mujye muvuga ngo Tugende, ni tugende. ibigoryi. Mama, bihorere, bihorere. Turavana ari uko mukuye hariya amashyi. Umva mama. Reka randirode, reka randirode ahagere. Ndagomba kuza. Reka randirode Ariko ahagere. meze gute? Niba mwanze kumvikana, nyiribyo ndagomba. Nimutavamo turavamo. Murayaneye murangije mujye mwakura kumva. Mama, watuje nkavugana nawe? Mwatumutse mukagenda. Watuje nkavugana nabo? Ibyo Mama. mwigize igipangu No, cyose reka njye mwakigize nkwibarize. umwanda. Oya, reka nkwibarize, sibyo? Mujye mubanza mukontorore umunwa wanyu, uri kubyumva? Kuko amagambo ari kuva mu kanwa kanyu arenze iriya wese iri hariya. Uravuze ngo ikigo cyacu muri uru Rwanda, ngo ni ikigo cyacu. Hanyuma nikifata nk'igihete se? Igikize. Urabona agenda neza? Igihete? Eh, muri iki gihugu ibyo bintu biracyavugwa? Ubu se hari n'umusi utagira? Umuntu ugenda se kuriya? Reka mbabwire, bureka gato yangenda n'ababwize nuko. Nta n'ikinyabupfura mugira. Ukumva? Hari ukubana n'ubumuga, none ngo ikigoryi, ngo ikidebire, ngo igiki, ngo murebe iki? Nimba uzi neza ko ari ikimuga kutamuhera. Eh, uze ubana n'ubumuga. Utita ku Ufite isuku. None ubumuga. mvuze ngo afite ubumuga, none Ngo ni igihwete. ngo ni igihwete. Ngo ni igihwete. Ahubwo umva, muhwetera mugenda. Ku buryo utaruherekeza rugiye kunya. Umva nkubwire, ngiye nkubwize n'ukuri. Ariko murarya. Ubundi mubwirwa n'iki ko ari Murarya. abahane? Mubwirwa Kandi twe twamwibonera asohoka. Muze n'amafoto yabyerekanaga cyangwa abantu babibonye. Bagiye inama. Oya, baretse gato, inyuma wajye wiyicarire. Bagiye inama. Udafite wene uyicarire. Landirodi arabikemura noneho. Landirodi niwe bikemura nimutava. Reka landirodi aze. Reka landirodi aze. Hanyuma birangira nimwe muvuyemo se? Tuvamo. Eh. Vamo. Kavemo umutima. We ngira ngo ndakavamo. Hari uwamubonye avamo. Ngira ndakavamo umutima. Kavemo umutima. Mwumutse mukavana mukagenda. Ngira murabwira ngo ndakavamo umutima. Urawuvamo ahubwo. Mwatutse mushiki yanjye, ndakavamo n'umutima. Gashingwa inturubiko mu nnyo. Urakina, ukina n'ikipe utazi. Nawe ukina Nagushwanyaguze, nkakugira ibirere. Ushwanyaguza. Mushobora kubona muresha nk'ikijojoba, mwanumve mwe mukagira. Ayo magambo. Nagutera mu buzima, nanakubwize. Ngaho se ntera. Nanakubwize no Ngaho se ntera. Mwari muzi ko buriya Ngaho ntera. buriya iyi nyange. Udashaka kunyigisha, ndakubwira. Umva mbabwire n'ukuri. Ariya mabyo urayakuraho. Urayaheha. Umva, muvane Ariya mabyo muvane induru urayakura. hano kwanza. Nimutakura. Mugende babwire Landirodi, muvane induru hano Ntabya kwanza. Landirodi. Ariya mabyo Mutuvire ku urayakuraho. muryango. Ariya mabyo. Ntabwo njye nkodesha nawe. Njye ntabwo nkodesha nawe, ndabyumva neza. Mugende muyaheha. Njye wese nkodesha nawe, mutuvire ku gipangu kwanza. Mutuvire ku gipangu. Mutuvire, ndetse nkodesha nawe. Mutubake mugende. N'undi muntu. Kandi reka mbabwize ukuri. Ariya mabyo Reka mbabwize ukuri njye. Ariya mabyo Muze kudutera bakuru. Ariko babuze. Ariya mabyo murayakuraho. Ariya mabyo murayakuraho. Ariya mabyo murayakuraho. Ariya mabyo murayakuraho. Reka mbabwire. Mudutabare! Ariya mabyi murayakuraho, uri kumva? Ariya mabyi murayakuraho. Ndetse na n'ubu muracyavuga amabyi. Ariya mabyi bayakureho. Barayakuraho, n'uyu nguyu nakubwira. Amabyi byagenze bose. Igipangu cyose cyuzura amabyi. Induru hanze aha ngaha, abantu bahuruje ngo hano hari ibibazo, hari ibibazo bwo. Bose, njyewe mfite ikibazo kirakomeye cyane. Banza abantu baneye mu rugo rwanjye, ntabwo ndatera mu rugo rwanjye. Baraje n'imvugo mbi nyandagazi mw'iki gihugu, ngo idebire yacu, arimo avuga mushiki wanjye, ngo ni idebire. Kandi murabizi ikibazo afite, mwese murakizi. Muri iki gihugu cyo mu Rwanda, murabizi, bavuga umuntu ufite ubumuga, ari kuvuga imvugo zisesereza ngo ni idebire. Aradutuka, aramfasha, araniga, ankubise hasi hariya, umuhogo wari wavuyemo. Ariko wowe urarinda kuvuga gutyo. Banza wumve. Banza wumve ikibazo cye. Ikibazo bafite. Ndashaka kumva umwe kuri umwe. Ikibazo mufite. Njye kukubwira uko baje babimbwira, nawe bavuge nimba mbeshye. Ngo mushiki wanjye ngo yitumye hejuru ya tuwarete. Ndababwiye se mwamubonye ko nabo bapanga ari benshi, mufite ikihe kimenyetso? Barakibura, baza barwa. Njye namubonye. Yamubonye. Njye namubonye we, niyo mpamvu mvuye kuzana nyiri. Umushinga wanshinze. Gashinga. Rero icyo abantu bari kuvuga. Simumamagaye ngo nze numve ikibazo cyanyu. Umva ikibazo ukuntu kimeze, uri kumva? Guhera ku wa mbere iki kintu kiragenda kikicara hejuru. Umva, wenda uyu muntu aragenda akicara hejuru ya toyi, akarumbarara hejuru, natwe twanga umwana guhera ku wa mbere kugeza ku cyumweru ahanya hanya. We nanyu ufite. Abantu bagira ngo bakureho amabyi. Ariko se muri rero ntabwo ndi bubashe kumva ikibazo cyanyu. Ese bose ari umwe nawe? Nawe urashyigikira umwanda. Umva babwire. Ntabwo byakunda. Gato twumvikane. Uransubiza yanjye njye pe, uyu mwana ntabwo nawe. Ntabwo nawe. Umuntu niba afite ubumuga mwishyura 200,000. Ntabwo ari ngombwa. Uriya ni murangiza ngo umwana wanjye. Sasa. Ubwo mwapimye. Bamubwire wowe musaza wawe. Ni urya ni urya. Mba mwihangane mwihangane mwihangane. Ariko wowe. Sasa. Ko wifata gukamfata mu ijosi ubundi igihe uranze. Umva hamwe ako se. Nanjye nibyo naraza hano ku muryango azanye induru neza n'abahero. Nkodesha yanjye. Na bosi nta n'umunsi n'umwe araza ku muryango w'amahero. Ariko ko twaje hano tubabwire. Umva kugira ngo tubabwire neza byo kwa mugabo. Nakujomba umutwe nkawuhindukiza. Njyewe naretse gato. Kandi nawe uzabikora. Kurwana ntabwo byo bikemura ikibazo. Noneho ufite iri cyacuro ry'ibandi hano wagira ngo. Atuke mama. Muri uru Rwanda ntimuzi amategeko bagenderaho. Byo kurwana. Cyane gatozi. Uretse. Ngenje kuri toyi ntandagire mu mabyi. Ihangane reka numve ikibazo cyanjye. Nkodesha yanjye tarane nguha ni menshi. Bose njye nabikubwiye nta kintu navuga, ibyo bigenda nabyo. Sasa ubundi ubwawe n'urikimara nka kiriya. Gutukana ntabwo aribyo biri bukemura ikibazo. Ndakwiyamye we, amafaranga yanjye nyiribyo Mworoshye gato n'itomore. ntabwo mbona. Ndebera ndebera ngaho ureba umukecuru. Mwese kandi nta kibazo cyanyu bukemura. Utwirukane. Tugarutse ngo nuko leta ngo wankozeho. Kurwana ntabwo aribyo biri Reba mama, reba ukuntu bari gusuzugura mama. Muceceke tukumva. Muceceke numve ikibazo Turi cyanyu. buve mu nzu abantu batandatu. Urumva. Abantu batatu. Buriya ubwumvikane nicyo kintu cya mbere. Urumva murumva neza. Nawe uri inyafu. Tuza. Tuza twumve nyir'ibyo. Arahari. Umusore. Inzu ni izanjye ubwo ndabikora. Abantu batatu tuve mu Ntabwo inzu ntabwo cyangwa se zabura abantu umuntu umwe bakodesha. ave mu nzu. Murumva neza cyangwa soremo mwese. Wanadusora. Muremera guceceka mu Njyewe kujya kuri toyi nkakandagira mu mabyi sinabyo. Reka twumve nyir'ibyo. Bose reka nyigusaba ikintu kimwe. Umuntu udashaka kumutumbura mu nzu yawe ajye kwirirwa ahiga indi Ubwo no. wowe warayubatse ntabwo Isoko isohoka. bwa muceceka mu utari guceceka. Reka nkwisabire. Mutuze ikibazo ndagikemura. Reka nkwisabire ikintu kimwe. Mbwira. Kubera ko bose bafite ikibuno. Buri muntu ajya akoropa umunsi umwe, n'undi akoropa umunsi umwe, n'undi akoropa umunsi umwe. Umwana wanjye azajya amuherekeza. Njyewe nkoropera iki gitumba. Umva. Ufite igitumba gatumbaga. Ufite ikibuno we. Ufite ikibuno. Na papa wambyaye naranyicarika hasi. Usanga abana. Igipangu ni icyanjye, nta muntu mvajya kucyubaka. Ntabwo wanyicarika hasi w'abazima. Wanyirukana bikarangira. Nabasubiza yanyu mugasohoka cyangwa nabirukana ntambahaye. Oya, kugira ngo tube mu mabyi wayaduhaye. Ubu se urabona ndi kurerwa n'abandi bapangayi kashimwe. Guha amafaranga njye Mbamabwire, mwameretse gatoya, mwameretse gatoya. Mwumve nyir'ibyondo, turashaka kwigira ku kazi. Abantu bashungereye. Reka nyir'ibyondo umwanzuro. Nyir'ibyondo. Kandi ntabwo ndi Reka bukemure. umwanzuro. Ntabwo ndi Ufite bukemure. uburenganzira ku nzu. Ntabwo ndi bukemure, mukomeza iyo Iyo myanzuro rata, kuko turashaka kwigira ku Nanjye kazi. nyir'igipangu Ariko iki mbabwire kibazo icyo cyite. mugomba kugendera. Yego. Baba bafite ikibazo cy'uko ngo banduze tuwarete, nawe nicyo, nawe nicyo. Yego. Sasa namwe rero, wowe ni mushiki wawe, kandi uyu mushiki wawe ntabwo ari we wigize gutya, namwe mubyumvireho. Njye ntabwo nayora amabyi y'uyu muntu. Umva, ntawe ukubwiye ngo uyayobore. Wese unyahumura. Umva, nawe ugutumye ngo ujye kuyayobora. Ibyo ni ibiki? Urumva neza? Umva nkubwire, mama, ihangane, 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 mama, umva, ihangane, reka nkubwire. Ihangane. Urumva uko njye njya mu kadobo, njyewe njya mu kadobo. Oya, niba ukajya, ariko ntabwo mwumvikane. Nese iyi nturi y'umukecuru, iyi nturi y'umukecuru y'agatumburiro. Umva. Njye se njya mu kadobo. Umva nkubwire ikindi. Njye ndi umuntu w'umugabo, njya mu kadobo. Umva, mwubahe, umwubahe, uyu ni umubyeyi. Ntabwo njya mu kadobo rero. Arakurutira nka mama wawe, urumva neza? Urumva ashobora kuba anamuruta. Oya, ntabwo Urumva ukuntu ajombana ibikwasi. Mujye mutuza mwebwe mu Iyi mbarabara y'umukecuru. Nanjye muranzakoresheje, ndaza kubihorera. Rero mutuze, njye mbabwire ibyo mugomba kugendera. Mutumva ko mutazabyubahiriza, uwumva ashaka kwigendera azigendera, ko ntazambwire ngo umusubize ayo yanyishyura, azategereze ukwezi ko gukiza. Kwande? Njyewe ntabwo ngomba kuvana amafaranga ngo ndaguhereza ari uri guteza akaduruvayo. Bikemure nyine, ntakamye hejuru y'intuzi. Rero mbabwire, kunya hejuru ya tuwarete, uyu muntu murabona ko aranakuze, nawe ntabwo ari we wigize gutya, murumva neza? Turabyumva. Urumva nawe ushobora kuba wabyara umwana akamera gutya. Nawe yaba. Akurikiranwe n'umuryango we. Yamera gutya. Yabiba nawe. Umuryango urahari. Ni umubiri. Urumva, umuryango urahari. Rero mva mbabwire icyo muzi mugomba kugendera. Umva mama, rero namwe mugomba kujya mukurikirana ikibazo cy'uyu mwana wanyu. Murabona ko byateye ikibazo mu gipangu, murumva? Cyateye Urabona ikibazo, bariya bose barihanganye, bihanganiye namwe umunnyi. Niba agize, ariko hari igihe biba Umwana ngombwa agukurikirana nka mwaya mama. Mwagiye ku kazi nawe, ariko namwe mugomba kwitonda, ntabwo ari ngo mwasohora muri Ariko toilette. ubwo budobo wiriwe uririmba. Mpora muri tuwarete, reka iyo ngiyemo. Arabwira, uhoramo. Iyo ngiye muri toyi nkasanga ni nk'imvubu yahaneye, izina ry'Imana Ariko ryagenda kure. ugomba no kuvamo ukaza ukabwira abantu. Njyewe ndahamye poroteje uyu muryango rwose, nabo ntabwo aribo bigize. Uko rungana ni nako runya. Bose njye ngiye kwisaba ikintu kimwe. Ndakumva, ndakumva. Navuze ndabumva, njye nditurije. Ariko njyewe mbona Ntitwagukubita wowe ubundi Nakubitwa n'inkuba. Ntabyo kurwana hano iwanjye, hano iwanjye ntabyo. Yandi igicumba ni amaboko. Umva rero Umva, mwebwe muraza kwemera ko ngiye ari njye ufite ijambo muri runo rugo, kino gipangu? Boss, turabyemera. Murabyemera? Ntore mwumve ibyo mbabwira. Kuki mutashaka kumva ngo mbumvikanishe? Cyangwa se unaniwe agende. Mugire vuba. Ariko hataza kuza n'ibintu byo kuvanga amafaranga. Iki nawe mwanya hano. Sasa rero mwese ndabona kumvikanisha muri kumwe byanze, buri wese ajye mu muryango we, buri wese ajye mu rugo, ndaza kubasanga iwanjye. Ariko nizere ko kiri bukemure. Urumva, umva. Njye ngiye ku kazi. Icyo kibazo nikirangira. Mukecuru, njye ndaje nkemure kino kibazo. Uyu munsi ntushira. Uzongera gutubarika ku muryango wanjye. Kamara amabyi muri toyi. Birumvikana ariko.